ibi bintu bitatu umugisha amahirwe ari kumwe n'ibyasezeranijwe bijya biha umuntu ubwiza wari igikara pastor abantu bakabona ugikarabya amata ukagisiga amavuta no kuri kw'Imana bakabona ugikarabya ubuki ukagisiga amata no kuri kw'Imana mbese ntabwo bisaba kuba uvuka mu muryango uzwi upfa kuba ufite amahirwe n'umugisha n'ibyasezeranijwe kuko ibi byasezeranijwe nibyo bigukura ku cyavu bikakwicazanya n'ibikomangoma mbese bigukura ku idebe bikakwicaza mu idivu bigukura ku maguru bikakuriza indege bigukura ku duconsho bikakwinjiza mu idubu bigukura ku gisasiro bikaguha ubuzima ukagenda bigukura mu bugumba bikaguhereza urubyaro bigukura mu gusenya bikakubakira ibi byasezeranijwe abantu babigundire bikomere kuko umuntu abyurirana indege naravuze ejo bundi ngo n'umutungo wimukana inzu urayisiga urumva diplome bayiba ibyangombwa by'ubutaka bw'inzu babyiba ariko ibyasezeranijwe n'umutungo umuntu agendana hanyuma Esther yari afite uyu mutungo wimukana w'ibyasezeranijwe ngo ageze imbere y'umwami abona atandukanye n'abakobwa bose yahuye nabo urumva abakobwa bo mu bihugu 127 bari benshi ngo ahita mutunga inkoni atitaye turabashuhuje mu izina rya Yesu tubifurije ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo ububane namwe iyi ni cano nta kindi gicaho uretse ijambo ry'ubugingo ijambo rihembura ijambo rituma twongera gusubizwamo imbaraga ndashimira umwami wacu Yesu Kristo ni igihe kinini mbisengera mbisaba n'Imana guhura n'umukozi w'Imana ariko witeka arabikoze kandi abikoze ku mugambi we kuko hari igihe umuntu umubona ukabona imbuto ze ukareba ishyaka rye umuhati we ukivuga ngo icyama kandi nkazahura nawe nongiza amahirwe noneho nihure na Esther nyawe amen uraza guhabwa umugisha nkuko bisanzwe katutangire dusenga tugusaba subscribe share na comment wera wa Israel nyemerera umanuka ubane natwe muri iki kiganiro zambaraga zawe zimenagura abadayimoni abarizo zigaragara hagati y'utureba natwe ubwacu twese tukugireho umugisha kuko uri Imana ishobora byose mu izina rya Yesu amen turakwakira murakoze cyane pastor Imana iguhe umugisha amen uri umuheburayo yego mu busanzwe Esther ni muntu ki Esther no umukobwa no umumama ukiri muto ndubatse mfite urugo ndo mupantekote sengera ADPR Kiruhura duteranira kuri paruwasi mbika imyenda muri ako kagari ka Nyabugogo mu murenge wa Kigali bamvu nkunda kubivuga ntyo muririmbyi wa 218 yaravuze ngo mwisinde umushyitsi ntabwo nzayihoramo ahubwo ndi mu rugendo runjyana mu ijuru so turabagenzi umuntu nubwo yaba afite indege ariko no umugenzi umuntu nubwo yaba aba muri etage ya 18 guturuka hasi muri fondasiyo ariye bwite ni umugenzi umuntu nubwo yaba afite amahoteli atagira ingano ni umugenzi twese tuzisanga mu cyumba cya metero imwe na santimetero 80 cyangwa 50 mbese ni icyumba cy'isomo rya nyuma niyo mpamvu mvuga rero ko mbika imyenda muri Nyarugenge Yesu abahumugisha ubundi Esther mwavukiye ngewe navutse muri 1993 gatoya cyane mvugeho gato jenoside yabaye mfite amenyo abiri mu kanwa amateka mfite nuko bantoraguye mu mirambo muri jenoside hanyuma umuntu aza kuntoragura mu bapfuye bari bamwiciye umuryango bamaze kumwicira umuryango anciyeho abona ntakwiye kunsiga bari bamwiciye abana batandatu yari yarabye abana 7 ariko batana atekereza ko babishe cyangwa batandatu asigaranye umwe ahetse anciyeho rero yari ahetse umuhungu aravuga ngo reka ntware uyu mwana w'umukobwa azaba mushiki w'uwo mpetse yarampunganye rero yambwiye ko mu minsi yamaranye ampungana yanderesheje amaraso y'inka hanyuma ageze i Burundi yahunze nk'uko izindi mpunzi zose zihunga ampereza aseyeri njyana muri Saint Joseph mu Ngagara na n'uyu munsi irahari abantu barahazi nagize rero umwaka 2 3 4 5 ndi mu bana benshi bambaye imyenda isa donc narorewe muri Orphelin nagarutse mu Rwanda mfite imyaka 7 mu kuza rero kubera ko ntoragura atigeze ambwira amazina atigeze amenya amazina yanjye bwite kubona umuryango byarangoye mara imyaka 20 naje mfite imyaka 7 mu Rwanda mpamaze imyaka 21 ntarabona umuryango ariko ndashimira Yesu ko yampaye umuryango hanyuma rero Esther
nuwo nakuze mu buzima butoroshye, mu buzima bukomeye, mu buzima njya ntekereza nkumva ni igitabo kirekire ntashobora gusoma, nta muntu ugisoma ngo akirambirwe cyangwa ngo akirangize. Umuntu aragisoma kongera akagisubiramo. Ariko dushimiye Yesu watugiriye icyizere, niko Pawulo aherutse kuvuga, atugabira umurimo. Ashimwe waduhamagaye. Ntabwo wenda bwinjiremo cyane, icyakora ubinyemerere wazaduha ubuhamya. Tuzabishakira umunsi, nta kibazo. Nyuma yaho y'urwo rugendo ubundi kugira ngo wowe ukizwe, doko ngewe Pastor Steven nanjye nahuye na jenoside, doko ngewe nakijijwe atari uko mbihisemo. Ni kwa kundi Paulo akira umuhakanyi, donc yahuye na Kristo. Urabona hari Paulo ariko hari n'umuntu wari uri muri we wari ufite ishaka ry'ibyo yakora. Ariko nyuma Imana aramubwira ngo urantenganyiriza iki Sawuli, urantunganyiriza iki. Donc igihe kigera Yesu akamanuka bitewe n'icyo akubonamo. None nuko nyuma y'urwo rugendo wenda tuzasubiramo, kuko ntekereza ko utavutse uri umupandekote, nta nubwo muri iyo myaka wari umupandekote. Ese gukizwa kwawe kugira ngo ukizwe witwe na Esther, donc hari abantu tuzi ngo agiye gusenga Imana ngo yamwise Esther, cyangwa se kutavutse wenda ufite umuryango cyangwa se Imana ikakwita izina, ariko wowe kugira ngo ukizwe wakese umwami n'umukiza byagenze gute? Nibanga ngiye kumenera abantu bankurikiye, kuko nkurikirwa n'ibihumbi byinshi by'abantu, kandi ndabashimira abakunzi banjye banyongeramo imbaraga, bituma ngira courage yo gukomeza uyu murimo w'Imana. Uwo mumama antoragura yanyisaye mazina, tugeze muri Oruferina nayo inyita ndi mazina. Mvuye muri Oruferina nayivuyemo mfite imyaka 7 niko navuze. Ku myaka 7 nari narigishijwe kuzahura nkazica abahutu, abantu bankurikiye ntibanyumve nabi, nkazahura n'igikomere bibaho cyane. Hanyuma uwo mumama nibwo burozi yari yaranshyizemo. Ku myaka 9 nari mfite iyo objective yo kuzihorera, ariko mpura na Yesu, kuko nari ngeze mu wa 3 w'amashuri abanza. Mpura na Yesu rero, nta muntu wari kuza kumbwiriza, kuko nari nzi kureba ibintu by'amoko, kandi nshimiye Yesu wabinsibyemo. Imana ishimwe cyane. Ni Yesaya wavuze ngo abari muri Kristo Yesu, ni Pawulo. Ni Pawulo wavuze ngo abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho, ngo kandi byakira biba bishize. Dushimiye Yesu ko iyo tumaze kwakira uyu mwami nk'umukiza w'ubugingo bwacu, ibyakera birashira. Nakiriye agakiza atari uko hari umuntu umbwirije, nakiriye agakiza nta muntu ubigizemo uruhare, ahubwo ijwi ryarampamagaye. Rimpamagara Esther, ariko atari ryo zina nitwa. Noneho nta n'umuntu nari kujya kubaza ngo ko mpamagawe Esther. Hanyuma rirambwira ngo genda ujye kubatizwa mu mazi menshi nzakugirira neza. Ntabwo nabyumvise kuko sinumvaga iyo neza, ariko ryarambwiye ngo nzakumara n'umubabaro. Nari narababaye pastor, nari narababaye, nta cyerekezo cy'ubuzima nabonaga. Kuva mvuye muri Oruferina, nariye ndi muri Oruferina, nitaweho ndi muri Oruferina, nambaye ndi muri Oruferina, nasizwe neza ndi muri Oruferina, maze kuyisohokamo natangiye ubuzima bushaririye, nakwita ubw'igikakarubamba. Hanyuma numva rero ijwi rimpamagara Esther, ntabwo nabyumvishe. Muri Oruferina bari baranyisira indi zina, ni izina abantu bajya bavuga ngo ni Ristari, sinjya nkunda kurivuga, ariko rijya kugenda ritime kimwe na Esther. Noneho rero ijwi ry'Imana rimpamagara Esther. Imana impamagara njya mbibwira abantu yaranyibwiye, nkuko yahamagaye Abraham ikamwibwira. Irambwira ngo ninjye Uwiteka, ninjye wakurokoye urupfu rukomeye, ninjye kandi nzakugirira neza. Genda ubatizwe mu mazi menshi nzakurengera. Ntago nari nagasoma inkuru z'umukobwa Esther wo muri Bible ngo menye ngo ni muntu ki, ntago nari mbizi. Ariko mu mugambi w'Imana, muri plan y'Imana yari ifiteho umugambi. Esther rero ntago nabyumvishe, ryajwe ryagarutse kabiri. Ku nshuro ya 3 rimpa ijambo riri mu Baroma ibice 13 ku murongo w'8, haravuga ngo ntimukagire umwenda bose keretse gukundana. Ukunze mugenzi we abashohoje amategeko. Wavuze ngo ntukice, ntukibe, ntugasambane, nandi mategeko bihurira muri iri jambo ngo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda. Esther rero mfata umwanzuro wo kujya nsoma Bibiliya, ndasoma, ndibuka ko nasomye Bibiliya
nza kugwa ku nkuru za Esther Yego. numva nkunze izina Esther Amen. numva kuryitwa nta pfunwe bizantera Amen. hanyuma mutekereze rero Esther utagira havuka Yego. utagira iwabo wa nyina utagira iwabo wa se utazi niba ari uw'Ibutare utazi niba ari uw'Igikongoro utazi niba ari umunyagitarama ariko witwa ko ari umunyarwandakazi Yego. ndavuga ngo reka nakire Esther ahari iyagiriye neza Esther wo muri Bible Wow. nanjye izangirira neza ndavuga ngo nzashinga ikirenge mu cya Esther byanze bikunze sinzaba umwamikazi ariko Imana izankorera ibyenda gusa nk'ibya Esther wo muri Bible hanyuma abantu babonaga ko ndi ikibazo bakavuga batoya bati ni ikibazo bati umwana utagira nyirarume utagira nyirasenge utagira mukuru utagira murumuna utagira musaza we ni ikibazo jewe ndazinduka mu gitondo ndibuhura ndavuga ngo nitwa Ikirezi Amen. nitwa Ikirezi niyo mazina ari mwiranga muntu yanjye niyo mazina ari muri passport yanjye niyo mazina ari muri certificat de mariage niyo mazina ari muri diplome yanjye hanyuma rero ndesta ejo nimpfa mukanshyingura ku musaraba wanjye muzashyiraho Esther kuko ni izina sinaryiswe na data na mama ahubwo naryiswe niyampamagaye ndakumvise kandi ncubijwemo imbaraga yego bitewe n'umukunzi w'ikamba Karuvari Jean Bwateri ko muzatuganirize kuri Esther yego mu by'ukuri imbere ya kamera ntago nabyutse nze ko turi buhure yewe n'umubye nasengeye ninjoro ntago warurimo yego gusa nisabiraga ihishurirwa cyo kugira ngo ninza kuganiriza abakunzi b'ikamba Karuvari ndiye hishurirwa ndi buvuge kuri Esther yego ngize umugisha mpura na Esther donc njewe kubisobanura byari gusa nkaho bisaba umwuka wera cyane ariko we kubibwira uyu muntu ubuzima bwa Esther biraza koroha kuko ubuzima bwawe n'ubwa Esther birahuye mu izina rya Yesu ko nukuri ntabwo twibwinjire mu mateka yandi gusa nayo ngayo turayanezerewe ariko ko nukuri Imana igumugisha amen jewe nabonye kunusa bunu kunuteze kera nge navukiye Gisenyi bundi kera nabonaga umutezi igitambara gutya ego gabinezererwa cyane bo ariko nongeye nyine kukubona unyibutsa hari Gisenyi twavukiye abapandekote ngewe nakijijwe bitoroshye nangaga n'abapandekote nanjye nangaga abapandekote najyaga mvuga ko ntabwo naba umupeni basenga basakuza bavuga indimi umuntu atumva ibintu bavuga umuntu atumva ubundi ni naho twabiciye ariko amen ariko Yesu warakoze dushimiye Yesu ko yaduhaye kuvuga ururimi umuntu uvuye Butare atabasha kuvuga umuntu ubundi urebye twe twize sciences z'umwuka ubumenyi bw'ikirere n'ikoranabuhanga tubasha kumenya ibintu FBI itazi yego ikigo gishinzwe ubutasi muri Amerika yego tubasha kumenya ibintu RIB itibitse kose yoba arutse kuvuga ngo dufatamira ibintu bitekerezwa mu mitima haleluya tujya tubifatamira kandi undi yaranditse aravuga ngo ubwo dukorana nayo turabingingira ni Pawulo turabingingira kudaherwa ubuntu bw'Imana kubupfusha ubusa dushimiye Yesu turakwakiye amen karibu kwikamba Karuvari TV burakoze cyane ndagira ngo rero usubize kera kibazo yego Esther bundi watubwiye ariko ndagira ngo tuganire ku Esther kuri Esther niki cyashoboje Esther kugira ngo agera agomba kugera umbajije ikibazo cyiza cyane Yesu aguha umugisha nanjye abantu benshi bajye bambaza icyo kibazo bakambaza bati uri Esther tubona ntabwo uri Esther wo muri Bible ariko dutekereza kuri Esther nk'imfubyi ya jenoside yari ifite ibikomere byo ku mutima no ku mubiri itari ifite icyerekezo cy'ubuzima bw'ejo hazaza bakambaza bati niki cyagushoboje kugira icyizere cy'ejo hazaza ntibitume ubindaya ntibitume wicuruza ntibitume unywa ibiyobyabwenge ngo ubeho mu buzima bwo kwidoroga niki reka rero mbihuza n'ikibazo mbajije cya Esther ubundi buriya kugira ngo Esther agere ku mugambi Imana yamugambiriyeho agere ku cy'Imana yamutekerejeho yarabanjira mutoranya mbere yuko Esther agera ku cy'Imana imugambiriyeho irabanza ikamutoranya yego ariko amen amina reka dusame twumva ukuntu Bibiliya ivuze ngo Esther atoranywa bumwamikazi hanyuma y'ibyo umwami Hasuwerusi ashize uburakari yibuka Vashiti n'ibyo yakoze n'igihano bamuhannye
maze abagaragu b'umwami babahereza baramubwira bati nibashakira umwami abakobwa b'inkumi beza kandi umwami ategeka abatware bo mu bihugu by'ubwami bwe byose ngo bateranirize abakobwa b'inkumi beza bose mu nzu y'abagore mu murwa w'Ishushani babashyire Hegayi inkone y'umwami umurinzi w'abagore kandi ngo bahabwe ibintu byo kubarimbisha maze umukobwa umwami azashima ab'umwamikazi mu cyimbo cya Vashiti nuko umwami ashima iyo nama abigenza atyo. Vashiti ngo yarabyutse mu gitondo asuzugura umugabo we Hasuwerusi amaze kumusuzugura ngo abagabo bo mu gihugu abajepe military polisi abaminisitiri baravuga bati ibi bintu ntabwo bisanzwe kuva umwamikazi asuzuguye umwami natwe abacu bazadusuzugura none rero turamusenze ku manywa y'ihangu turamwirukanye turashakira umwami undi mugore mu bakobwa bari mu bihugu 127 abereye umwami. Iyo usomye amateka ya Esther ntabwo muri ibi bihugu uyu mwami abereye umwami 127 ntaho yagiraga kavukire. Uyu mukobwa ntaho yagiraga gakondo, yari umucumbitsi wigendera wajeje gushaka ubuzima, wajeje gushaka imibereho uhari ku bwa nyirarume Morodekayi. Ariko kuko nyirarume ngo yarindaga irembo kandi Esther yari yaravuganye n'Imana. Pastor, ubundi iyo wavuganye n'Imana ntabwo bisaba ikintu gikomeye kugira ngo usingire mu mugambi Imana igushakamo. Ipfa kuba yarakuvuzeho. Iherutse kubaza Yeremiya iramubaza ngo uruzi iki? Yeremiya arayibwira ngo nduzi inkoni y'umurinzi. Iramubaza ngo waroye neza. Arayibwira ngo naroye. Iramubwira ngo uko niko ndindi ijambo ryanjye nkagira gute nkarisohoza. Esther nubwo yari muri ibi bihugu birashoboka yuko yari afite amakuru y'Isiyoni, yari afite amakuru y'ibyasezeranijwe. Dawidi yarambwiye mu minsi ishize muri Zaburi 105 aravuga ngo yibuka ijambo ry'iminsi yose kandi ijambo yategetse aryibuka ibihumbi kugira ngo arisohoze. Ntabwo tubona kaminuza ya Esther yasohotsemo, ntabwo tubona segonderi yizemo, ntabwo tubona ikigo cya VTC yizemo imyuga, ntabwo tubona Simba yacururizagamo cyangwa iduka runaka ry'imyambaro. Ariko tubona ko Esther yari umukobwa ufitanye amabanga n'Imana. Umva ukuntu Pawulo yavuze ejo bundi, yaravuze ngo ariko abayuda barusha icy'abandi, arisubiza aravuga ngo babarusha muri byose. Nuko ari abantu babitse ibintu byagize gute byasezeranijwe. Morodekayi nubwo yari ari kwirembo yari abitse ibyasezeranijwe. Esther nubwo yabaga muri rukubiti huko uko bazita, zimwe bita numiteho mu kiza zigera ku maguru, ariko yari afite ibintu byasezeranijwe. Ubundi ntabwo kuba ufite ibyasezeranijwe pastor uri Esther bisaba ko ari icyapa kikwandutseho, ni ibintu umuntu agendana mu mutima. Birashoboka ko bana bigusuzugurana, wanabikorana ububoyi mu rugo, wanabikoropana mu nyubako runaka, umukirina wabikuburana mu muhanda, ariko hari igitondo ibyasezeranijwe bigukura ku cyaro bikakwicazanya n'ibikomangoma bikagushyira ku ntebe y'ubwami. Imana ihimbazwe. Hanyuma rero bajya babona uko batoranya abamisi hano muri iki gihugu. Barya abakobwa niko Bibiliya itubwiye ngo babashyiriye Hegayi inkoni ishinzwe abagore ibwami. Iyi nkone yari ishinzwe no kubambika nk'uko mu Rwanda bafata abamisi bakabajyana bakabambika bakabagaburira bakazamara igihe kirekire, mbese batozwa uko bazatambuka, uko bazitwara, uko bazavuga, bigishwa nyine indangagaciro zijyanye n'uyu murimo wo kugira ngo hazavemwo misi. Nuko rero byagenze no kwa Hasuwerusi batoranije abakobwa bo mu bihugu 127. Mu by'ukuri Esther nta supporting yindi yari afite yamusunika, ariko yari afite y'Imana. Birashoboka ko umuntu yaba adafite y'abantu, yaba adafite iya famiye, yaba adafite iy'amashuri, yaba adafite y'akazi akora, ariko afite y'Imana. Imana izaguhesha kugera kuri ibyo byose, izaguhesha kugera ku cy'umutima wawe wifuza. Hanyuma ngo Morodekayi yumvisha amakuru araza mukoraho, aramubwira ati huti
abakobwa bose barakenewe ibwami. Genda ugerageza amahirwe. Buriya rero amahirwe buriya atandukanye n'umugisha. Kugira umugisha ni kimwe no kugira amahirwe ni ikindi. Yego, umuntu ashobora kuba afite amahirwe ariko adafite umugisha. Umva ukuntu Dawidi yaravuze ngo hahirwa ishyanga rifite Imana ya Yakobo, ngo kuko Imana izarirengera mu makuba. Umuntu ashobora kuba afite amahirwe ariko atari mu ishyanga. Kuba umunyamahirwe ni kimwe no kwinjira mu ishyanga ni ikindi. Kuba mu ishyanga ni kimwe no kwinjira mu mugisha ni ikindi. Aba bakobwa nubwo bari bahuruye baturutse no mu miryango yifite, ariko bari abanyamahirwe ariko batari abanyamugisha. Kandi burya hari uherutse kuvuga ngo umugisha w'Imana ni nk'imbeho, niyo wakinga waca mu myenge y'urugi. Aramubwira ngo tutashingiye yuko tutari bakavukira muri ibi bihugu. Mbese burya rega nta nubwo Moridekayi yaraciriritse. Umuntu wari umuje ibwami, abantu ntibakamufeka ngo bumve ko yaraciriritse. Ariko kuba atari kavukira yiwabo yari kuba intandaro yatuma nta jambo bagira. Ariko kuko bari bafite umugisha, aramubwira ngo genda ujye kugerageza umugisha. Umugisha uri kumwe n'amahirwe bitambutse umuntu, birakugurutsa mu kirere, biguha amababa ukaguruka, biguhesha viza abandi bayibuze. Umugisha uri kumwe n'amahirwe. Ejo bundi wahaye Yosefu kuba premier ministre, bidaturutse ku mashuri, biturutse ku nama haye umwami. Mpise mfashwe kandi iyo mfuye banshyingura muri bibiri. Haleluya, Imana ishimwe. Aramubwira ati genda umugisha ujyane nawe n'amahirwe. Ubundi ahantu umugisha uri amahirwe arizana. Abantu bahishurirwe bamenye amahirwe bafite, ikiyashyigikiye, bamenye fondasiyo y'amahirwe icyahagazeho. Esther ngo aragenda, barinjira, bageze mu nzu, Hegayi ngo arabambika. Birashoboka ko iyi myenda Esther ntiyarayimenyereye, ntiyarazi uko bayambara, ariko kuko yari afite umugisha uri kumwe n'amahirwe. Gatatu afite ibyasezeranijwe. Ejo bundi Elizabeth yabwiye Mariya amusanze mu rukiga, ngo aramubwira ati ngize nte ko nyina w'umwami wanjye ngendereye. Abwira Mariya ngo none hahirwa uwizera yuko ibyo yavuganye n'umwami Imana bizagira gute. Ariko ngo barahuye abandi barasuhuzanya mu nda. Hanyuma Elizabeth agira ihishurirwa, amenya ko agize amahirwe, agize amahirwe yo gusurwa n'umushyitsi udasanzwe. Nubwo yari mubyara we, ariko ahita agira ihishurirwa rimuhishurira ko afite agize amahirwe yo gusurwa n'umushyitsi udasanzwe. Kabiri kandi umunyamugisha kuko ni nyina w'umwami we. Ni ibintu byari byarahanuwe, byari byaranditswe, byari mbese buriya erega ejo bundi hari umukecuru wari umunyamugisha ari n'umunyamahirwe. Umukazana aramubwira ati winyingingera kugusiga, kuko aho uzajya niho nzajya, aho uzarara niho nzarara. Mbese Imana yawe niyo izaba iyanjye. Ariko kumva mwuka wera barabyibuka uko abamisi bitwara. Hanyuma ngo umumisi akaza agatambuka agahita imbere y'umwami ntamutunga inkoni. Kubera ko Esther yari umunyamugisha uri kumwe n'amahirwe, ari kumwe n'amahirwe, yari afite ibyasezeranijwe. Ubundi ibi bintu bitatu, umugisha, amahirwe ari kumwe n'ibyasezeranijwe, bijya biha umuntu ubwiza. Wari igikarapasti, abantu bakabona ugikarabya amata ukagisiga amavuta, no kuri kw'Imana. Bakabona ugikarabya ubuki ukagisiga amata, no kuri kw'Imana. Mbese ntabwo bisaba kuba uvuka mu muryango uzwi, upfa kuba ufite amahirwe n'umugisha n'ibyasezeranijwe. Kuko ibi byasezeranijwe nibyo bigukura ku cyavu bikakwicazanya n'ibikomangoma. Mbese bigukura ku idebe bikakwicaza mu idivu, bigukura ku maguru bikakuriza indege, bigukura ku duconsho bikakwinjiza mu idubu, bigukura ku gisasiro bikaguha ubuzima ukagenda, bigukura mu bugumba bikaguhereza urubyaro, bigukura mu gusenya bikakubakira. Ibi byasezeranijwe abantu babigundire bikomereko, kuko umuntu abyurirana indege. Naravuze ejo bundi ngo n'umutungo wimukana. Inzu urayisiga, urumva diplome bayiba, ibyangombwa by'ubutaka bw'inzu babyiba, ariko ibyasezeranijwe n'umutungo umuntu agendana. Hanyuma Esther yari afite uyu mutungo wimukana w'ibyasezeranijwe. Ngo ageze imbere y'umwami abona atandukanye n'abakobwa bose yahuye nabo. Urumva abakobwa bo mu bihugu 127 bari benshi. Ngo ahita amutunga inkoni, atitaye ngo so ninde, gira se tunga gehege, gira se jya mahina amutunga inkoni. Byavugaga iki? Byavugaga yuko ahiriwe imbere y'umwami, atitaye yuko
yize atitaye ko seve atayizi imyirondoro yitazwe aravuga atumva ibi ni ibyasezeranijwe ndagira ngo mbwire abantu baduteze amatwi nta kindi cyashyikirije Esteri ku mugambi nuko yihanganye kabiri akarindira gatatu agundira ibyasezeranijwe kandi yabibereye maso yarabishigashyiye hanyuma yagize na ya mahirwe ari kumwe n'umugisha ibyo bintu biramutambutsa bimuhesha kugira ijambo imbere y'umwana kuko ushobora kwimakiya ariko ufite amahirwe atari kumwe n'umugisha ushobora kutimakiya ariko udafite amahirwe ari kumwe n'umugisha ndagira ngo mbwire abantu ngo bamenye amahirwe bafite yubakiye kuki ashinze he ahagaze he hanyuma ngo amaze kumutunga inkoni kandi buri ibintu byose Imana ibikora mu nyungu kuba yaremeye ko urubyaro rwawe Yobu rupfa yari bifite mu nyungu kuba ejo bundi yaremeye kunangira Farawo ngo atarekura Abisiraheli yari bifite mu nyungu yari igambiriye kuzamwihesherezaho icyubahiro bisobanuye ko ikintu cyose Imana igikora kuko gifitemo inyungu kuba utinze kubona umwana Imana ifitemo inyungu iragira ngo nubyara uzabwira abantu ngo burya nari maze 16 nta mwana kuba ucuruza ukabona bitari gukunda iragira ngo niguha gucuruza uzabwira abantu ati nahuye n'Imana itanga gucuruza kuba utinze kubona akazi iragira ngo nikwicaza muri office uzabwira abantu uti ni Imana itanga akazi erega ntabwo dukwiye kuvuga iya Saduraka na Meshaki na Bedenego ibarokora mu itanura ntitwari duhari kandi burya abantu batekereza kuri Esteri ngo niki cyamushoboje gusohoza icy'Imana imugambiriyeho ntabwo ushobora kugera ku cy'Imana ikugambiriyeho udafite kwihangana gusaze bisaba kugira kwihangana kwagutse kuko iyo udafite kwihangana wabwira umwami uti nemeye kurambya igishushanyo ariko sinjya mwitanura ariko iyo ufite kwihangana kwagutse wemera kujya mwitanura kugira ngo imbaraga z'Imana yawe ziboneke Imana ishimwe Esther rero ngo atunga inkoni aba umwami kazi maze kuba umwami kazi bukeye bagira igisuzugurira Abayuda umugabo witwa Hamani ngo abagendaho Hamani arabagenza izo ni inkuru abantu barazisomye barazumvisha ariko ngo bigera ku rwego noneho Hamani avuga ati Abayuda bose bo mu gihugu bicwe bapfe nta muyuda dukeneye ntabwo tubashaka turambiwe amasengesho yabo turambiwe kwiriza kwabo turambiwe indirimbo zabo turabirambiwe ariko Imana abivuga atazi ko Imana yateguye Esther ibwami nta kindi rero ntabwo navuga ngo Esther yagize uruhare muri ibi bintu ahubwo Imana yamuteguye ibwami kugira ngo azagire umumaro mu gihe cye azagira umusaruro mu gihe cye azabera umumaro mu gihe cye Abayuda azababere abumumaro bishatse kuvuga ko ntabwo Imana ishobora kwemera ko ujya mwitanura umwana w'intama atararigeramo byaguhitana nishobora kwemera ko Dariya guta mu rwobo rw'intare marayika atarageramo zagushwanyaguriza mu kirere iteka tugera mu bibazo Imana yagize gute yaduteguriye mu butabazi yabidutanzemo hanyuma rero ngo Morodekayi yamwandikira urwandiko aramubwira ngo birashoboka ko ushobora kugera ibwami ukaba warariye warahaze nk'uko abandi bagore bijya bibagendekera waribagiwe wambaye neza uribagirwa wariye neza uribagirwa watunze amafaranga uribagirwa warisize uribagirwa birashoboka ariko nubwo utatugirira neza nubwo utaturengera nubwo utatuvuganira nta kizabuza Abayuda gutabara Imana ihimbazwe mbwira abantu ko ikintu cyatumye Abayuda batabarwa nuko Esther yemeye kwihara uyu mukunzi wacu wakubajije ngo Esther niki cyatumye nuko yemeye kwihara birasaba ko twihara pasa tukibuza kunywa mitsingi tutabuze yo kuzigura tukibuza gusambana tutabuze aho dusambanira tukibuza kunywa byeri tutabuze tukibuza kunywa za veruje za wayini tutabuze amafaranga yo kuzigura birasaba ko twihara tukihara Esther ngo arihara aravuga ati none ndenze ku itegeko ry'umwami ntabwo turi mu gihe cyo kugira ngo umuntu amujye imbere ariko mbirenzeho kubera ko afite umugisha n'amahirwe n'ibyasezeranijwe ngo ageze imbere y'umwami umwami amutunga inkoni kandi cyari igihe kitemewe ngo aramubaza ati niki kikugenza cyari igihe umuntu ajyayo akicwa agacibwa umutwe kuko wajyaga
wahamagaye uhamagawe ariko kuko ngo Esther yari umunyamugisha ari kumwe n'amahirwe ari kumwe n'ibyasezeranije kandi yemeye kwihara yemeye kuba umumaro mu gihe ubundi abantu batera intambwe imwe 99 Kristo azaziduterera ngo iyo ntambwe ngo yandikira Morodekayi aramubwira ati noneho rero nzijijisha mugende musenga 3 ubundi niyi minsi yarakoze abantu nibagende basenga iyo mpamvu dufite amasengesho y'imisi 3 yego abantu nibagende basenga ubundi iyo usenze biguhesha ijambo imbere y'umwami ngo arababwira ati nanjye ngiye kubwira abaje bo mu rugo n'abagaragu Esther yarihaze ariko baranasenga ashorerwa n'amasengesho tubaza abantu badukurikiye ngo wowe ni iki kigushoreye muri business zawe ni iki kigushoreye mu rugo rwawe ni iki kiri kugushorera mbese mu bucuruzi bwawe ku kazi muri kampani ukora ni iki wubakiye Esther yibuka ko gusenga ari byo byamuhaye kuba umwamikazi ndagira ngo mbwire abantu badukurikiye ko gusenga nibyo byahaye Esther kuba umwamikazi kandi yabibonye kuko yihangaye yabibonye kuko ari umunyamugisha ari kumwe n'amahirwe yabibonye kuko afite ibyasezeranijwe hanyuma ngo aranihara aravuga ngo ibyasezeranijwe nubwo abantu batabibonesha amaso byampesha ijambo byampesha gutambuka urwobo byasimbutse imitego y'ababisha byandutse uburoza abantu bangaburiye byankiza amahembe n'imitego byankiza urushwima byakuraho iminsi abantu bambariye byaca inzandiko banyandikiye baravuga ati nanjye ngiye ibwami musigare musenga nanjye nzagenda ntacyo ndiye ntacyo nkweye abaje n'abagaragu bazasenga abayuda namwe muziyiriza ngo aragenda ageze imbere y'umwami amutunga inkoni amaze kumutunga inkoni ndetse y'icyuma ngo aramubaza ati niki rega ntabwo yagutungiye igiti ntabwo yagutungiye igiti ngo aramubaza ati niki kikugenza iyo umuntu yatungwaga iyi nkoni ngo yabaga ari umunyamahirwe ahiriwe ku mwami yabaga agiriye umugisha ku mwami ngo aramubaza ati niki kikugenza ngo ahita amubwira ati nkugiriyeho umugisha wankundira nkagusaba amutekerereza ibya Hamani n'inzandiko yanditse n'uburyo yatereshejeho ikimenyetso cy'impeta y'umwami uburyo aramubwira ati bene wacu byanzuye ko bagiye gupfa wangirira ibambe ntibapfe ukiraho Imana ishimwe ko mpagararanye n'umudamu nkawe yego abagore ndagira ngo mbabwire bajya bakunda gusaba abagabo babibintu bataza aho babibasabira ngo Esther we yarabanje arateka arabanza arategura arabanza arabakura ducapati arabanza karanga utunyama arabanza tora bose utubote tudodo yego kakwakundi ujye ubigera ariko no kuri Imana uzanyemereye gusura yego kuko nuzi guteka kandi hari abagore wakwigisha guteka cyane rwose ngo arabanza arateka abwira umudamu ngo banze ujye tuza ndaza kukubwira ikibazo ufite hano hano wabwira icyo abadamu bakunda umugabo ahise ataha amakara yashize umuceri warashize umugabo nararuhuka afite stress none ugasanga umugabo buri munsi ahora yinjira mu rugo asanga ibibazo kino kintu nicyo kuko turi kuri Esther abantu ntibagire ngo ndatukanye ariko ni ikinyarwanda ubundi umugore mu kinyarwanda ni mutima w'urugo Imana ishimwe iyo umugore ari mutima w'urugo amenya igihe avuga n'igihe atagomba kuvuga ntabwo umugabo ubundi umugabo ni umutware w'urugo Bibiliya iravuga ngo ni umutwe w'urugo nkuko Kristo ari umutwe w'itorero niba umugabo atashye ntabwo ari wo gutura ko amakara yashize ntabwo ari wo gutura ko kuri butike bakwishyuje umugabo ni uwo kubahwa kuko udashoboye ubundi twebwe abagore turayikunda abagabo mukagikunda mvuze iki mvuze icyubahiro abagabo mukunda icyubahiro abagore tugakunda keye umugabo niba atashye muhe icyubahiro kimugomba hanyuma numara kukimuha atuje umubwira uti mugaba mwiza noneho nahuye n'ibibazo niba uyu munsi nahuye na ntuza na sebishyimbo kwa sebihaza yantutse yambabaje yambabarije umutima agutega amatwi mu kurema kw'Imana abagabo yabahaye kureba abagore duha kumva hanyuma umugabo nawe mu cyubahiro cye azareba koko niba ibyo mama Macara avuze ari byo
ese koko Sebishyimbo wo kwa Sebihaza yaramututse azabyitegereza bigenzure kuko burya mugenda gake yego hanyuma icyo mbwira aba bagore rero bafite bamutima w'urugo bakorana ibintu ubushishozi amina sinzi wavuze ngo nabo mu gikari yego yambara nk'umugore w'umutima yego niba uyu munsi nambara ubusa umwana mbyaye nawe azakura bwambara niba uyu munsi ndi umusinzi umwana mbyaye nawe azasinda merutse kubwira abantu ko umugore iyo abishatse arabigorora niyo abishatse arabigoreka turaza kumva icyo Bibiliya ivuga ku mugore urumva ufite imico myiza ku mugabo we ako ubundi bafite ikihe kibazo ko Bibiliya ihari hanyuma umugore rero utagira uyu mutima w'urugo umugabo arataha akamutombokera aramuhamagara yakumva atitabye ataha ati mbivuga ati wari wagiye mu bandi bagore ahubwo ndi nkawe nazamushyiraho soneri yajya ajya mu bandi bagore igasona nkabimenya naho kwirirwa umukurikiza telefone nta mwanzuro bifite reka twumve ikimigani ariko yabivuzeho ku mugore w'umutima ndafashijwe ariko amen lipo lako satala bosia ribora baba satakaya imigani turebe ukuntu Salomo yavuze ku mugore w'umutima Imana ishimwe 33 ngo ni inama umwami Lemuweli yahawe yego ishimwe ry'umugore ufite umutima 31:10 umurongo wa igice cya 31:10 yego hari igihe abantu bumva tuvuga ibintu bakagira ngo turapapi yego haravuze ngo umugore w'imico myiza ninde wamubona arusha cyane Marijani igiciro umviryo buye abantu bahita banamenya impamvu umwami atahise avuga ngo Esther bamwice ahubwo akamutunga inkoni atitaye ko atari mu gihe cyo kumuza imbere ni umugore w'umunyacyuba umugore w'umutima yego rato umutima w'umugabo wuhora umwiringira dufite abagabo bafite imitima itiringira abagore babo kuko yavuye mu rugo ajya ku kazi ndi nawe afata isafari yego kandi ntazabura kunguka ahora amugirira neza ntabwo amugirira nabi igihe cyose akiriho ashaka ubwoya bw'intama umva umugore w'umutima yego rato ashaka ubwoya bw'intama ariko haleluya umutima w'umugabo uhora umwiringira kandi ntazabura kunguka ahora amugirira neza ntabwo amugirira nabi igihe cyose akiriho ashaka ubwoya bw'intama n'imigwegwe anezezwa no gukoresha amaboko ye ameze nk'inkuge z'abagenza azana ibyo kurya bye abikura kure abyuka kare butaracyo n'umugore w'umutima akagaburira abo mu rugo agategeka abajabe imirimo ibakwiriye n'umugore w'umutima yitegereza umurima akawugura awutezamo urutoki mu by'inyungu ivuye mu maboko ye uyu n'umugore w'umutima akenyera n'imbaraga agakomeza amaboko ye abona yuko ibyo akora bimufitiye akamaro kandi nijoro itabaza rye ntirizima niba Esther yarazindutse akajya ku mwami nijoro itabaza rye ryatse ubwo ikintu cyari gutuma adatunga inkoni n'iki ubundi amatabaza yanyu mwabagore yagiye yakamukareba ko ibintu bidaca ryakwatse ukareba ko bya bintu bitemera ariko aleluya hanyuma ngo yitegereza umurima akawugura awutezamo urutoki mu by'inyungu ivuye mu maboko ye akenyerana imbaraga akomeza amaboko ye abona yuko ibyo akora bimufitiye akamaro kandi nijoro itabaza rye ntirizima afatisha ukuboko k'urumambo ruriho ipamba intoki ze zifata igiti ahotoza aramburira abakene ibiganza kandi indushyi akazitiza amaboko ndahasubiramo aramburira abakene ibiganza kandi indushyi akazitiza amaboko ntatinyisha aba mu rugo rwe igihe cy'imbeho kuko abo mu rugo bose bambaye ibikomeye by'imihemba yibohera ibirago by'imisuna imyambaro n'imyenda y'ibitare byiza n'imihengero umugabo we amenyekana mu marembo y'umudugudu
izi ni impamvu ziturutse ku mugore ufite umutima. Yicaranye n'abakuru b'igihugu, aboha imyambaro akayigura, agurira abagenzi imikandara, imbaraga n'icyubahiro, nibyo myambaro ye. Kandi igihe kizaza azaba agiseka atacyitayeho, abumbuza akanwa k'ubwenge. Urumva ko bya bindi bigarutse. Kandi itegeko ry'ururimi rwe riva mu rukundo, amenya neza imico yo mu rugo rwe. Urumva ko bigarutse. Kandi ntabwo arya ibyo kurya by'ubute, abana be barahaguruka bakamwita munyamugisha. Urumva ko bigarutse. N'umugabo nawe aramushima ati abagore benshi bagenza neza, ariko wewe urabarusha bose. Ubutoni burashukana kandi uburanga bwiza ni ubusa, ariko umugore wubaha Uwiteka we uzashimwa. Mumuhe ku mbuto ziva mu maboko ye, kandi imirimo ye nibayimushimire mu marembo. Amen. Turakomeza tuvuge kuri Esther kandi twegereza n'umusozo. Twari dusomye iki gice cya 31 cy'imigani kugira ngo twumvishe abantu umugore w'umutima, tubwire babagore badafite umutima uburyo bagomba kwitwara. Turanabahuguye muri makeya, nta mafaranga baduhaye. Yego, no kugira ngo bubace ingo zabo cyane rwose. Twibereye kuri Esther. Hanyuma rero dusoza ku murongo wa 12 w'igice cya 4 haravuze ngo nuko abwira Morodekayi ubutumwa nuko babwira Morodekayi ubutumwa bwa Esther. Morodekayi nawe arabatuma asubiza Esther ati, we kwibwira yuko ari wowe wenyine uzakira mu Bayuda bose, kuko uri mu nzu y'ubwami, uri mu nzu y'umwami. Mbese we kwibwira ko ari wenyine uzarokoka kuko uri mu nzu y'ubwami, kuko niwicecekera rwose muri iki gihe nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi. Amina. Ariko wowe n'ab'inzu ya so bazarimbuka. Aharaho icyakwimitse ngo ube umwamikazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa nk'iki. Nuko Esther atuma kuri Morodekayi aramusubiza ati, genda uteranye Abayuda bari Shushani bose, mwihirize ubusa, musabire mu mari iminsi 3 ku manywa na nijoro, mutagira icyo munywa, na nijoro mutagira icyo murya cyangwa munywa. Nanjye n'abaja banjye tuzabigenza dutyo. Uko niko nzasaba umwami nirengagije itegeko, kandi niba nzarimbuka nzarimbuka. Urumva ko yihaza akemera gupfa, nta kindi kimushoboje nuko yemeye gupfa. Hanyuma rero ibice 5:5 17 Morodekayi hera ko aragenda abigenza atyo Esther yamutegetse. 5 ku murongo wa 5 haravuze ngo umwami ahera ko arategeka ati, nimutebutse Hamani kugira ngo icyo Esther ashaka aba ari cyo kiba. kuko umwami na Hamani bajya mu nkera. Esther yiteguye, bakiri mu nkera banywa vino. Umwami abaza Esther ati, harya urashaka iki? Ukagihabwa. Urashaka iki? Nawe wansaba umugabane w'igihugu nawuguha. Esther aramusubiza ati, icyo nsaba kandi nshaka ni iki? Niba nkonye ku mwami akemera kumpa icyo nsaba, agasohoza icyo nshaka, umwami na Hamani bazazane mu nkera, nzabitegura, kandi ejo nzasubiza umwami icyo nshaka. Uyu ni umugore w'umutima. Ariko Yesu we. Esther ku bice 7 umwamikazi. Nuko umwami na Hamani bazana na Esther umwamikazi mu nkera. Kuri uwo munsi wa 2 umwami yongera kubaza Esther bari mu nkera bati, urashaka iki mwamikazi Esther ukagihabwa? Urashaka iki? Naho wasaba umugabane w'igihugu nabuguha. Nuko umwamikazi Esther aramusubiza ati, niba nkutonnyeho nyagasani ukabishima, ngusabye agahanga kanjye ndetse ukize n'ubwoko bwacu, nicyo nsaba. Kuko jewe n'ubwoko bwacu twaguzwe ngo twicwe, turimburwe, tumarweho. Iyaba twaraguriwe kuba imbata n'abaja, ntacyo mba mvuze. Nubwo uwo mwanzi atarasha kuriha umwami ibyo aba yishe. Maze umwami Ahasuwerusi abaza umwamikazi Esther ati, ninde uhangaye kwigira iyo nama? Kandi arihe? Esther aramusubiza ati, umwami wacu uturenganye, umwanzi wacu uturenganye
uburiganya n'uyu mugome Hamani agira ubwoba imbere y'umwami n'umwamikazi. muri ako kanya umwami ahagurukana uburakari ava mu nkera arasohoka ajya mu murima w'ibwami. Hamani nawe ahagurutswa no gusaba umwamikazi Esiteri agahanga ke, kuko yari abonye ko umwami amaramaje kumugirira nabi. Ndumva twasenga rwose. Ndagira ngo ugire icyo ubabwira tunasenga, kuko ubabwiye impamvu nyine Esiteri yakoze ibyo agomba gukora, doko kwirengagiza itegeko, doko guhara amagara, doko kwanga icyaha, doko kwigomwa, kwihangana, kuba ari umunyamugisha, kuba ari umunyamahirwe, kuba afite ibyasezeranijwe. Nibyo byamusapotinze imbere y'umwami, kandi yagiye atari gutyo gusa, agiye nta migati na marigarine yamiraguye, yagiye yasenze. Ndagira ngo abantu basenge bizabahesha gutambuka ibwami. Noneho rero tugana ku musozo, n'iki wamubwira? Ari Australia, ari Amerika, ari hehe mu Bwongereza, ari n'umunyarwanda, n'umuvandimwe wacu, ni Burundi, wenda ni Tanzania, ni Kongo. Donc n'iki wamubwira cyashobora kumufasha urango zinjira mu masezerano? Yego, ikintu namubwira nuko aguma mu masezerano, kuko Bibiliya Dawidi yaravuze muri Zaburi ya 33:16 aravuga ngo ijisho ry'Uwiteka riri ku bantu bamwubaha, ngo riri ku bantu bategereza imbabazi ze kugira ngo barinde mu nzara badapfa. Ntabwo aturinda mu nzara gusa, aturinda no mu bindi bihe by'amakuba, no mu bihe abantu batugambaniye nk'uko Hamani yari yabigenje, no mu bihe by'ibyorezo, no mu bihe by'indwara, no mu bihe bikomeye, no mu bihe by'intambara araturinda. Ndagira ngo rero abantu bamenye yuko ijisho ry'Umwami Imana riri ku bantu bamwubaha. Nta yindi password pastor nukubaha Imana. Nta wundi mubare w'ibanga dufite usibye kubaha Imana. Nta yindi visit twemerera kurengerwa no gutabarwa usibye kubaha Imana. Abantu nibagumane kubaha Imana bizabasingiriza ikimana igambiriye kubagezaho. Imana ibaho umugisha cyane. Kariho basengere. Urakoze, turagushimiye. Uhereye kera ukageza uyu munsi uri Imana idasanzwe. Ntabwo witwaza akabando, wagiye ukora iby'ubutwari. Abisiraheli barakubonye, Saduraka, Meshaki na Abedenego barakubonye. Mu gihe cy'Abayuda warabarengeye ngo bagira ububasha ku banzi babo. Nsengeye umuntu wese unteza amatwi, muhe kugira ububasha ku mwanzi we. Umwanzi we yaba uburwayi, umwanzi we yaba ubukene, umwanzi we yaba ubushomeri, umwanzi we yaba ubugumba, umwanzi we yaba kwangwa, umwanzi we yaba igisuzuguriro. Ndamusengeye ngo muhe kugira ububasha, kandi uhereye umunsi icyatumaga adatinyuka imbere y'Umwami Imana nikujeho imbaraga z'Umwuka Wera, nikujeho ubutabazi bw'Isumba byose, nikujeho amaboko y'Imana yacu. Urakoze, ndagushimiye kugira ngo Uwiteka abone ishimwe, abone ubutabazi buguturutseho, abone amahoro yo mu mutima. Ndagushimiye ko ubikoreye kwiyubahisha, kandi umugiriye neza, umwaguye, umutabaye, umurengeye, umusapotinze, umushyigikiye, kuko Imana yumva gusenga. Bisenze nizeye mu izina rya Yesu, amen. Yari Pastor Steven Nande, Ikirezi Esther. Imana iguhe umugisha. Yesu abahe umugisha. Nakagaruka. Shalom. Shalom.